Pfa kuba narabaga nsinziye gusa, ubwo sinamenyaga kuko ndi hanze. Oh yes. Hari n'igikobwa nyine cya kiba bateye inda kikora mu kazi ko mu rugo. Kiraza kikubwabwa nacyo bakirukanye, kisanga cy'imicanga bakubisenya, twese tugobagirira hamwe. Kiraza nyine, ndavuga ati ngwino ujye, kiraza kirajya mu kurya kirakwamira. Yigaburira ubugari bw'ifarini ne natetse, kirakwamira. Mbega ubugari we, mbega ubugari buryoshye yewe! Sinamubwira. Ifu yariyo natetse kirakwamira. Icyo ngiye kugenda ngo kibwerabwerere kirindagirire, ahubwo kirindagiriraho. Nanjye narindagiye. Nawe kuri nacyo kirarindagira, marindagirana rero. Nuko. None icyo gihe mukirindagirana byarangiye bite? Imbeho y'ijoro se wayumvaga ute iki gihe? Yorosaga amashashi icyo gihe. Ariko nyabadende, nyabura ngo ushobora kuba ufite umwana. Oya. Ayo makuru Oya. Narayumvise. Ndacyari imanzi. Ntabwo nzi rwose, ni ukuri. Ayo makuru ko nayumvise. Umuzinga azabinyigisha. Oh yes. Ntabwo urabikoraho. Ni uko yavuze ngo amafaranga bamuhaye muri Amerika ngo yarayamaye. Ntayaguhaye se? Miliyoni abe n'igiceri na kimwe munsi. Niyo mpamvu na Brezil Zaburi Nshya ikintu cyamubabaje ni uko Irene nta n'igiceri yigeze ampa. Ubundi se murinda habi muheruka gukorana ikiganiro ryari? Ankodesereze. Imana irasanga irambwa ngo akukodeshereze, ariko agiye kuzakujugunya. Wabwiwe n'iki ko bamuhaye miliyoni 20? Uyu ni umwanya mwiza cyane, ni umwanya mwiza wo kuganira. Nk'uko bisanzwe, turi kumwe n'umutumirwa wacu, nk'uko twari tubimuheruka kera cyane. Ariko Nyaradindi, muri aho? Nyine ndabashuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amahoro y'Imana abe muri mwe. Nitwa Dusengimana Jean Batista. Kuri YouTube yanjye wandika Afande Nyarudindiri, musaza wa Roza Muhando, kapiteni wa Yesu. Ufite matera, kuki mu bintu bakubajije ko wasaba, wasabye matera yonyine kandi wari ufite matera? Matora nayo iba ikenewe kubera ko igihe namaze ni kirekire batagira amatora nk'abandi. Ndyama ku bikarito, ku bimatora byacikagutse natoraguraga mu myanda iriya za Kacyiru. Zaburi nsiransura ntacyo wamariye. Burezile Zaburi nshya bamwohereza amafaranga kugira ngo angurire inzu, ahubwo amamo 300,000, hafi miliyoni 20 ya mama 300. Uwo kugira ngo ankodesereze. Imana irasanga irambwa ngo akukodeshereze, ariko agiye kuzakujugunya. Wabwiwe n'iki ko bamuhaye miliyoni 20? Ntabwo zari zigezeho, zari hafi aho ngaho. Mwese wabwiwe n'iki ko ayo mafaranga bayamuhaye? Arega bayakoze? weho! Burya Imana iravuga ati nta kizakorerwa ahishe kitazajya ahagaragara. N'ubundi kizagaragara, nubwo wakwiyoberanya ubungana iki. Wakora ikibi, nyuma yaho kizagaragara. Wakora cyiza wihishe, kizagaragara ko wakoze neza. Ibyo ndabizi rwose. Ariko muri iyi minsi Imana yansanze hamwe ati Zaburi nshya zirimo, ati mubabarire. Mubabarire. Ubu naramubabariye. N'iri joro Imana yansanze irambwira ati mwana wanjye, ati rwose mubabarire, ahubwo mwongere mugirane ubusabane. Ariko ntabwo azongera kuvuga ngo akumanaginze. Ntabwo murongera guhura se? Oya. Kuva icyo gihe yaguhemukira? Oya. Ariko nanjye namubabariye. Reka umuntu mukumemukira byo birenze ni muri ndabereye. Kivuga ngo ama amafaranga nta n'igiceri, niba nazaburiye yanazaburiye nsabo yiminziragamo agafu ho gake gake. Ariko muri ndabereye wapi? Ni ikihe kintu murinda habi yaba yarigeze kuguhemukiraho? Ni uko yavuze ngo amafaranga bamuhaye muri Amerika ngo yarayamaye. Ntayaguhaye se? Miliyoni abe n'igiceri na kimwe munsi. Niyo mpamvu na Brezil Zaburi nshya ikintu cyamubabaje ni uko Irene nta n'igiceri yigeze ampa. Ubundi se murinda habi muheruka gukorana ikiganiro ryari? Oya, n'icyo gihe igihe ari kuri enomo nambaye rya kote ry'ubururu ry'ubururu cyane. Ndamubwira ati ntabwo nzongera kuguha ikiganiro, ariko nicyo mu nzu yanjye bwite. Ndanabimubwira, nimba arabihana simbizi. Ni kuva n'ubu, kuko nawe ibyo namubwiye yarabyubahirije. Yampamagara se ahereye n'ubu arantinya rwose. Mbese nta kintu Ubwo yaba yumvise yarakuguriye abantu kuri uwo munsi nibura, ngo kuva uwo munsi mwatandukanye nta kintu yaba yarakuguriye? Oya, wapi. N'ubu iyo umuhamagaye akumva ko ari njye mubwita ayikupa. Ya nomero ye namuhamagariragaho yaje kuyiha undi muntu bakorana. None se kuki umuhamagara kandi Imana yarakubujije nyine? Inde? Inde? Murindahabi. Murindahabi ni impamvu muhamagare, mbamubwira ati muteguze hakiri kare abantu abanyamakuru, ndi kubaha intego hakiri kare. Mubwira ati kemura ikibazo dufitanye. Atazaza yirukanka ngo aze gukamera mu bukwe ngo abonye views, wapi. Mu bukwe bwande? Bwanjye na fiancé w'umuzungu. Amen. Uzabikora ubukwe bwawe uzabukora ryari? Naganiriye n'abapolisi, nawe ati mu bukwe bwanjye muzamuhara, ariko natazemerera adakemura ikibazo dufitanye muri ndahabereye gusa. Nese abandi ubwo bose bazaba bahari. Nese ubwo bukwe bwawe uzakora ryari, ko abantu benshi babyibaza? Izajya bacanga nyine Oya, widucanga kuko turi kumwe na nyir'ubwite. Yego nyine, muri kumwe nanjye. Ariko Imana niyo ima amakuru neza. Ariko Nyaradini, nyamara ngo ushobora kuba ufite umwana. Oya. Ayo makuru Oya. narayumvise. Ndacyari imanzi. Nta kenshi rwose, ni ukuri. Ayo makuru ko nayumvise. Umuzungu azabinyigisha. Oya se. Ntabwo urabikoraho? Oya. Wagize abafiancé bangahe cyangwa se abakunzi? Ubu nakunze se Abakobwa nyine bakundanye nabo. Abakobwa ahubwo vuga bankunze. Wowe ntabwo wabakunze se? Ni benshi bari kunshaka, ariko sinabemera njyewe. Nese kuki wumva yuko umuzungu ari we w'ingenzi cyane kurusha Cyane. abanyarwandakazi? Nuko nagendanye nabo rero. Ugendanye nabo? Ahagana he? Inaha i Kigali. Hehe wakoragaho icyo gihe? Nkora bwa hehe se? Imana yaguhuze n'umuntu, ntabwo bisaba ngo ni uko ukora ubundi kugira ngo umenye umuzungu caractère ze, mube inshuti. Naho kuvuga ngo murakorana, ntabwo caractère ze uba uzizi, kuko uba uri umukozi we. Hari n'amabanga atanakubwira uri umukozi we. Ariko iyo muri inshuti, akubwira amabanga yose uko bakora. None se nyine abazungu mwagendanye Yesu ryari? niwe wavuze ati muri inshuti zanjye. Ntabwo mukiri abagaragu. Rero umugaragu ntabwo amenya amabanga ya shebuja, ariko iyo uri inshuti ye amenya amabanga. Niyo mpamvu Yesu amenera amabanga, kuko ndi inshuti ya Yesu cyane. Rero mujye mubimenya. Nyine ndi kukubaza abo bazungu mwahuriye hehe ku buryo mwamenyanye? Ni kera naraca kuri YouTube, nanasobanura indirimbo. Uyu muzungu wabaga Kimisagara, w'umugabo wakundaga manzu namuze, yakundaga kubwiriza mu muhanda. W'umugabo? Ageraga umusatsi uryamye nk'uwa Yesu. Aranyikunda, afite umugore w'ina i Kigali. Ubu baragiye mu Budage. Nuko nagiye menya caractère, nangira kuvuga ko Imana nanjye igomba kumpa cy'umuzungu, nangira kubipanga gutyo, ndabisengera, naraca kuri YouTube. Mbese Nzaca no kuri YouTube. ko wumva uwo muzungu yashatse umunyarwandakazi, wowe kuki ari ngombwa yuko ugomba kumva yuko ugomba gushaka umuzungukazi? Kuki utagomba gushaka umunyarwandakazi kandi wumva n'abazungu barabashatse? Oya. Cyane. Ubundi ufite imyaka ingahe, Nyabudende? Ubu ngubu ndacyari muri 45. Ukaba ukiri ku isezerano ry'uko uzashaka Cyane rwose, ni imyaka umuzungu. yangahe, ariko bigasohora. Cyane rwose. Kigali wayigezemo ryari? 2012. 2012? Ikimi cyangwa igihari bayisenye muri uwo mwaka, mu mezi ahera y'uwo mwaka. Iki gihe ubuzima bwawe bwagenze bute bakimara kuhasenya mu Naraye hanze nk'ukwezi. Ireka da! Naraye hanze nk'ukwezi kubera ko njyewe mvugana n'Imana, Imana iransanze ngo ati umwana wanjye, haguruka ujye kunambira, ariko ntuvuga aho uri kurara. Ceceka. Ngenda nkajya mpaguruka, nkagenda nkajya kuririmba. Icyo gihe insengero zari zigihari kera, bagapfundagira amafaranga mu mufuka, nkataha nkatekera hanze, ba mayibobo bakaza, nkabagaburira, bakambwira ati pasite, ni ukuri Imana izakukuranga, izagutabara, ni ukuri. Ati twebwe rwose twe turabikubwiye, twebwe turi abapagani, iby'Imana twabivuyemo, za Bibiliya ziryamye hariya nyine, ni uko, ariko Imana izagutabara. Imbeho y'ijoro se wayumvaga ute iki gihe? Yorosaga amashashi icyo gihe, yorosaga amashashi. Amashashi ubwayo uko ateza imbeho. Icyo Wumva gushyushye se buriya? Mbese pfa kubona baga nsinziye gusa, ubwo sinamenyaga kuko ndi hanze. Oh yes. Hari n'igikobwa nyine cya kiba bateye inda kikora mu kazi ko mu rugo. Kiraza kikubwabwa, nacyo bakirukanye, kisanga kimwe cyangwa bakubisenya, twese tugobagirira hamwe. Kiraza nyine. Ndavuga ati: "Ngwino urye." Kiraza kirarya mu kurya kirakwamira. Nyigaburira ubugari bw'ifarini nayo natetse, kirakwamira. Mbega ubugari we, mbega ubugari buryoshye yewe! Sinamubwira ifu yariyo natetse kirakwamira. Icyo njya kugenda ngo kigaragarire kirindagirire, ahubwo kirindagiriraho, nanjye narindagiye Nawe kuri nacyo kirarindagirana rero. Nuko. None icyo gihe mukirindagirana byarangiye bite? Icyatumye nijye naviriye. Igihe ntabwo wavuye mu bumanzi se buriya? Naratekaga kikarya. Nkaryama ku nzu, ku kizu. Hari ibizu byabaga byahirimye nyine, uruhande rumwe rusaka urundi ruhengamye. Avuga ati: "Nisaka ingwire mpfe, n'ubundi napfuye byarangiye." Kikaza kikanjya mu ruhande. Kigasinzira, nkegera kikaza kinyegera. Ndavuga ati: "Mana yanjye, ibi ni ibihe?" Sinzi, urabona bukeye n'ubundi twahobagiriye rimwe. Reka ukagipfumbata nawe? Oya. Reka reka. Wegeraga inyuma. Ubwo rero nyine nkiryamira hirya nyine, kikaza kinyegera, bwacya mu gitondo kigafata agatebe kikicara, kikota akazuba. Wowe ukajya guhaha. Mani No bikise cyamenyaga byageze ahantu kigabura ndabihagarika, kikiga cy'umwongana mu basinzi, kigasanga natetse nariye. Pu! Natembereye mo bagera gutyo, nkazamuka ibintu byanjye nyine nkabirundamo ishashi nkabitwikira. Mbese nyine ntihagire n'imvura ibinyagira, kandi imvura yaragwaga. Kuva icyo gihe se ntabwo murongera kubonana? Sinzi icyo cyagiye, urumva ni kera nyine. Kimicanga, kuva Kimicanga. Kimicanga, kuko icyo gihe Kimicanga nzana Kacyiru.